Noheli ni umunsi abakristo bose bizihiza ivuka rya Yesu Kristo umwana w'Imana. Nk'uko rero byanditswe mu byanditswe byera, ni igihe cyo kwibuka ivuka rya Yesu Kristo wavukiye i Betelehemu, nk'uko bivugwa mu byanditswe byera, harimo nk'uko tubisanga muri Matayo igice cya mbere ku murongo waho wa 18 kugera 28, ndetse na Luka igice cya kabiri umurongo wa 1 kugera 20. Ni umunsi w'ingenzi mu myemerere y'abakristo. Ibikorwa byo kwizihiza Noheli umunsi mukuru byatangiriye mu kinyejana cya 4 nyuma ya Yesu Kristo. Aha ni igihe Kiliziya Gatolika yatangiraga kuwemeza nk'umunsi wihariye wo kwibuka ivuka rya Yesu Kristo. Abantu benshi bemera ko mbere y'icyo gihe hari iminsi mikuru y'Abaromani, aho dusangamo nk'uwitwaga Saturnia, aho bazirikanaga rero burumbuke n'itangira ry'igihembwe cy'ubukonje. Bikaba rero byaratangiye kugira isano n'ivuka rya Yesu Kristo mu buryo bw'imihindagurikire n'imigenzo y'idini. Abantu benshi bagiye bazi iki kibazo: ese koko Yesu Kristo yavutse tariki 25 z'ukwezi kwa 12? Twifashishije ibitabo bitandukanye ndetse na bimwe muri artificial intelligence cyangwa se ubwenge bw'ubukorano, batubwira ko ibintu bitazwi neza. Baratubwira ngo nibizwi neza niba Yesu Kristo yaravutse tariki 25 Ukuboza. Bibiliya nibivuga neza ninasobanura n'itariki yaba yaravukiyeho. Guhitamo rero iyo tariki byashoboraga kuba bifite ishingiro mu migenzo ya kera y'idini y'Abaromani cyangwa se imigenzo y'ubwira kabiri wita solstice, aho rero abantu bizizaga igihe umucyo watangiraga kwiyongera nyuma y'iminsi y'ukwezi k'umwijima. Ariko ibitabujije ko Kiliziya kugena itariki 25 Ukuboza nk'umunsi wihariye wo kuyizihizaho ivuka rya Yesu Kristo, bishingiye ku mbaraga z'ubutumwa n'ubumwe bw'abakristo ku isi. Ese kuki Kiliziya Gatolika yahisemo iriya tariki 25 Ukuboza buri mwaka ngo bari tuzatwizihiza ivuka rya Yesu Kristo? Kiliziya Gatolika yahisemo tariki 25 Ukuboza kubera impamvu zifitanye isano n'imyizere y'ivuka rya Yesu Kristo nk'umucyo waziye abari mu isi. Umucyo wari uhari icyo gihe cyane cyane mu biyaga bya Roma cyangwa se mu bice bya Roma byahoze bibarizwamo abapagani. Impamvu z'ingenzi zishingiye kuri iyi tariki ni zikurikira. Impamvu ya mbere, guhindura imigenzo y'abapagani. Mbere y'uko abakristo bashingira ku migenzo yabo bwite, Abaromani bari bafite iminsi mikuru, harimo nk'uwitwa Saturnia, bizihizaga rero guhera tariki 17 Ukuboza kugeza 23 Ukuboza buri mwaka. Iyi yari iminsi yo kwishimira uburumbuke, ubwisanzure n'itangira ry'umucyo mushya nyuma y'iminsi miremire y'umwijima wita solstice. Kiliziya yashatse kwegera abantu benshi, ihuza uyu munsi n'umucyo w'ivuka rya Yesu Kristo wamamazwaga nk'umucyo w'isi, nk'uko tubisanga muri Yohana igice cya 8:12. Impamvu ya kabiri ni umunsi w'izuba y'itsinzi, Sol Invictus. Ku 25 Ukuboza abapagani b'i Roma bizizaga umunsi w'izuba ridatsindwa, Dies Natalis Solis Invicti, bivuga umunsi w'ivuka ry'izuba ry'itsinzi. Kiliziya yasanze iba ari byiza cyane guhuza ubutumwa bwa Yesu Kristo, izuba ry'ukuri, nk'uko bivugwa muri Luka igice cya 1 umurongo wa 78 kugera 79, aho avugwa nk'uzanye umucyo mu mwijima. Impamvu ya gatatu ni ugusobanura Yesu Kristo nk'izuba rituruka mu majyepfo. Abakristo b'icyo gihe basobanuriraga Yesu Kristo nk'umucyo w'Imana waje mu isi. Rero guteganya ivuka rye mu gihe cy'itangira ry'iminsi y'uburumbuke byafatwaga nk'ikimenyetso cy'umucyo udatsindwa ari wo Kristo. Tariki 25 Ukuboza yaje kwemezwa mu kinyejana cya 4 na Papa Julius wa mbere, ashaka kwemeza igihe kizwi cyahurizwaho n'abakristo bose. Impamvu ya kane, kudahuza amatariki y'ibindi bihe by'idini. Kiliziya yashakaga umunsi utari mu bihe by'amafunguro cyangwa se mu bihe byo kwibabaza nk'icyumweru cyera cyangwa Pasika. Guhitamo Ukuboza byari igisubizo cyiza cyo gutandukanya ibihe by'ibyishimo ndetse n'ibihe byo kwibukamo ibyagiye bibabaza. Hari amadini menshi n'amatsinda menshi y'imyemerere atizihiza Noheli kubera imyemerere itizihiza Noheli kubera impamvu zishingiye ku myizerere yabo cyangwa se amateka yo kwizihiza uyu munsi. Dore amwe muri ayo madini cyangwa se muri ayo matsinda atizihiza Noheli ndetse n'impamvu agenda atanga. Idini ya mbere ni Abahamya ba Yehova. Impamvu batanga, bemeza ko Noheli ifite inkomoko ku migenzo ya gipagani, kandi Bibiliya ivuga ko ukwemera gukwiriye kwirinda imigenzo ifitanye isano n'idini y'ibigirwamana, nk'uko babisanga mu rwandiko rwa 2 rw'Abakorino
igice cya 6 umurongo wa 14 kugera umurongo wa 17. Nibizihiza ivuka rya Yesu Kristo kuko nta hantu Bibiliya yategetse kwizihiza uyu munsi w'ivuka, kandi nta hantu yigeze ivuga itariki yavukiyeho. Idini ya kabiri ni Abadivantisiti umunsi wa karindwi, Seventh-day Adventist. Impamvu batanga, nubwo hari bamwe mu Badivantiste bizihiza Noheli mu buryo bworoshye nko kwibuka Yesu Kristo, hari abandi babona ko atari itegeko ryo kwizihiza uyu munsi wihariye, cyane ko Bibiliya itagaragaza neza itariki yavukiyeho. Benshi baribanda ku kwibuka Yesu Kristo muri gahunda zabo z'ubusanzwe. 3, abapanikote bamwe ndetse n'amatorero y'ubuhehesi. Impamvu batanga, hari amatorero atizihiza Noheli kuko babona ko idashingiye ku byanditswe. Bavuga ko ivuka rya Yesu Kristo ryagombye kwibukwa mu buryo bwa buri munsi, aho kwizihiza umunsi umwe gusa mu mwaka, cyane ko kwizihiza bituruka ku migenzo y'abaromani b'abapagani. 4, itsinda ry'Abayahudi ndetse n'Abayisilamu. Abayahudi ntibemera Yesu Kristo nk'umucunguzi cyangwa se umwana w'Imana, bityo Noheli nayo ntayihuriye n'imyizerere yabo. Abayisilamu bemera ko Yesu ari umuhanuzi w'ingenzi, ariko ntibizihiza ivuka rye kuko mu myemerere yabo kwizihiza ivuka ryiwe cyangwa se ukuvuga amatariki y'ibikorwa by'abantu si umuco ukomeye cyane. 5, amatsinda y'Abakristo benshi, Abaluteri n'abakomeye ku byanditswe. Hari amatorero rero ashingiye ku byanditswe byera nka Church of God ndetse n'ayandi, avuga ko kwizihiza Noheli byinjijwemo n'imigenzo ya gipagani idakwiriye Abakristo. Hari icyo bose bahurizaho, nubwo kutizihiza Noheli aba ari abantu cyangwa amadini bashishikajwe no kubaha Yesu Kristo cyangwa se gukurikiza ibyanditswe. Abatemera Noheli bituruka rero ahanini ku kwirinda imigenzo yaje iturutse hanze y'ibyanditswe cyangwa se gusobanura ukwemera kwabo mu buryo bwihariye. Yesu ubwe nta hantu na hamwe mu byanditswe byera avuga ko kwizihiza ivuka rye ari ngombwa. Mu buryo bwihariye, ubutumwa bwa Yesu Kristo bwibanda kuri ibintu bikurikira: kwibanda ku butumwa bw'ubugingo buhoraho. Yesu yashishikarije abantu bose gushyira imbere gukunda Imana n'abandi, nk'uko tubisanga muri Matayo igice cya 22 umurongo wa 37 ndetse n'uwa 39. Nigeze ashimangira ibirebana n'iminsi mikuru cyangwa se imigenzo, ahubwo yakundaga kugaragaza ko imyemerere y'umutima ariyo iruta iby'imihango y'inyuma. 2, kwibuka urupfu n'izuka rye kurusha cyane ivuka. Mu Isezerano Rishya, Yesu Kristo yashimangiye ko abantu bagomba kwibuka urupfu rwe ndetse n'izuka rye kuko ari byo bifite ubusobanuro bwimbitse mu gukiza ibyaha. Urugero, n'igihe yashyiriyeho ifunguro ryera, mujye mubikorera kugira ngo munyibuke. 3, kwirinda kutagendera mu migenzo y'abantu. 4, no gushishikariza abakurikira kumwizihiza mu buzima bwa buri munsi. Yesu yashakaga ko abantu bamwizihiza mu buzima bwabo bwa buri munsi binyuze mu bikorwa by'urukundo, ubuntu no kubaha Imana. Bivuze ko abamukurikira bagaragazwa no gukora ibyo yavuze aho kwibanda ku minsi mikuru. Yohana igice cya 14 umurongo wa 15 babivugaho neza cyane. Icyo Yesu ashaka muri iyi minsi, Yesu yifuza ko abantu bamwibuka nk'umucunguzi wabo, bakamwizihiza mu mitima aho kuba ku munsi umwe gusa nk'uko kwizihiza Noheli ari byiza ku Bakristo. Yesu ahamagarira buri wese kumwizihiza mu buzima bwe bwa buri munsi binyuze mu rukundo, ukwizera n'ibikorwa byiza. Kubera iyo mpamvu, kwizihiza cyangwa kutizihiza Noheli cyo cy'ingenzi, ahubwo icy'ingenzi cyane ni ukugira ubusabane buhamye na Yesu Kristo. Noheli ni igihe cyiza cyo kwibuka urukundo n'impuhwe Imana yagaragarije abantu yohereza umwana wayo Yesu Kristo nk'umucunguzi mu isi. Nubwo rero bishobora kuba ari ibihe by'ibyishimo n'imihango, mwibuke icyo Yesu Kristo ashaka ku mutima, icyo akunda, icyo ashaka cyane kandi icyo akunda abantu ndetse n'abantu. Mwirinde rero ko uyu munsi waba kwishimisha gusa, ahubwo mugire igihe cyiza cyo gusabana n'umuryango ndetse no gusangira urukundo, igihe cyo kwita ku bababaye ndetse no gusangira n'abatishoboye. Yesu Kristo yavuze ko ubwo mwabikoreraga umwe muri bari abato, ni jye mwaga mubikoreye.
kibe igihe cyiza cyo gushimira Imana no gusenga. Mwibuke Imana idasanzwe mwahawe n'agakiza binyuze muri Yesu Kristo. Muri ibyo byose mwibuke ko ibyishimo nyakuri biva ku kumenya Yesu Kristo wavukiye mu mitima yacu ndetse no kubaho nk'abamwakiriye. Noheli nziza yuzuye amahoro, urukundo n'ibyishimo kuri mwese. Jye mumvaga ni Gift Imura. Iyi ni Imura TV nk'ibisanzwe. Uwiteka abane namwe.